Banyarwandakazi, Banyarwanda, mbanje kubasuhuza mwese aho muri hose, mbifuriza amahoro n'uburumbuke. Mumaze iminsi mwumva amakuru menshi anyuranye ku bibazo by'ingatu byugarije igihugu cyacu. Ibibazo nibyo birahari, ariko nk'uko nkunze kubivuga, twese hamwe mu myumvire inyuranye dufite, mu bumenyi dufite bunyuranye, ukwemera dufite kunyuranye, dufatanyirije hamwe, nta cyatuma tutabisohokamo mu mahoro, kandi tukubaka twese igihugu cyacu mu bumwe no mu bwubahane. Iki kibazo gikomeje kuba ingutu mu butegetsi bwa FPR Inkotanyi butifuza kumva ijwi ry'abatavuga rumwe nayo. Muri iyi minsi byaragaragaye ko bari gukoresha uburyo bwose bushoboka ngo babuze buri wese utaruvuga rumwe nabo uburyo bwo gushyira ahagaragara ibitekerezo bye kandi nyamara byubaka. Bityo umuntu akaba yibaza impamvu ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi icyo butinya ni impamvu iryo shyaka ritifuza ko hagira undi ugira icyo avuga ku bijyanye n'imiyoborere y'igihugu. U Rwanda ni igihugu cy'Abanyarwanda bose. Buri wese yakagombye kubamo mu bwisanzure, ntihagire uzira ibitekerezo bye, ntihagire uvutse uburenganzira bwe azira ko ataramye ishyaka rya FPR Inkotanyi. Kutavuga rumwe n'iryo shyaka ntibivuga ko uri umwanzi w'igihugu. Twese icyo twifuza ni icyagira igihugu cyacu akamaro. U Rwanda rufite amategeko, nubwo harimo akwiye gukosorwa, ariko nahari nk'uko ateye ntabwo akurikizwa n'abayobozi. Bitabaye ibyo ntabwo ishyaka ryacu FDE inkingi ryakagombye kuvutswa uburenganzira bwo gukoresha inama yo kuryandikisha kandi nta tegeko na rimwe tutubahije. Nyuma y'uko batwangiye gukoresha inama yacu ku nshuro ya kabiri, nyuma y'uko bigaragara ko ishyaka rya Green Party rikomeje guhezwa mu gihirahiro, na nyuma y'uko ibikorwa bigaragara ko hari ibikorwa byo gusenya ishyaka PS imbera kuri, nabonye inyandiko za benshi muri mwe nibaza niba inzira za demokarasi zidafunzwe burundu mu gihugu cyacu. Ariko Banyarwandakazi, Banyarwanda, ndagira ngo bahumurize. Umugambi wa FDE inkingi nk'uko ntahemye kubibabwira ni ugushimangira amahame ya demokarasi mu gihugu cyacu. Inzira ya demokarasi ni ndende, iraruhanye, ariko kandi nta kizatuma idasohozwa. Mwibuke ko nta usohoza urugendo atatangije. Impinduka mu demokarasi ubu irahari mu gihugu cyacu, ntawe uzayisubiza inyuma ngo bizakunde. Mwese rero Banyarwandakazi, Banyarwanda, ndabahamagarira gukunda igihugu cyanyu nk'uko mukunda inyungu zanyu bwite. Twese dufatanyirize hamwe guharanira gushimangira amahame ya demokarasi mu gihugu cyacu, bityo tubane twese hamwe mu bwubahane, mu mahoro, duteza imbere igihugu cyacu. Banyarwandakazi, Banyarwanda, ndabahamagarira kuzirikana ko iterambere ridashingiye ku kwishyira ukizana kwa bene gihugu riba ridafashije. Igihugu ubukungu bw'igihugu bwihariwe n'abafite ubutegetsi, ariko abaturage batindahaye mu byaro nta terambere igihugu kiba gifite. Ni ngombwa ko ubukungu bw'igihugu gifite busaranganywe impande zose z'igihugu, ibyaro bikagira imishinga yo kubiteza imbere no kubizamura. Abacuruzi bataramya ishyaka riri ku butegetsi ntibakomeze gucibwa imisoro y'ikirenga. Abana ba rubanda giseseka bagahabwa nabo uburezi bushobora gutuma bashobora kwibeshaho ejo hazaza. Umuturage w'umukene udafite kirengera akaba ashobora kwivuza mu gihe arwaye. Abayobozi bakagerageza kugaragaza ko babereyeho aho bashinzwe kuyobora, batabereyeho gukurikira buhumyi amategeko ya FPR Inkotanyi. Banyarwandakazi, Banyarwanda, buri wese niyumva ko afite inshingano zo gukorera kuzamura igihugu cye adakorera inyungu ze bwite gusa, nta kizatuma igihugu cyacu kidatera imbere. Ndangije mbasaba mwese aho muri hose, Banyarwandakazi, Banyarwanda, kutarambirwa, kutiheba, dukomeze duharanire ukwishyira ukizana kwa buri wese mu gihugu cyacu, kuko ari yo nkingi y'amahoro, kuko ari yo nkingi y'iterambere rirambye. Twese hamwe tuzatsinda. Murakoze.